Nguhaye ikaze kandi nkwifurije ibyiza ukunda ibiganiro byacu. Ukande subscribe niba ari ubwa mbere tubanye. Uyu munsi tugiye kuganira ku bwanwa. Niba uri umusore, umugabo cyangwa utari umwe muri abo, iki kiganiro kirakureba, ntucikwe. Ushobora kubona bagenzi bawe badasa neza mu maso, cyane cyane ku gice cy'ubwanwa. Mu bwanwa ni ahantu hakunda kuza imiburu kenshi, bitewe n'uko haba hogoshwe kandi hafite uruhu rworoshye. Abenshi mu bakunze kogosha ubwanwa bagira imiburu. Niba iguhangayikishije cyangwa ikaba ihangayikishije mugenzi wawe, muri iki kiganiro turavugamo ibintu bitandukanye biragufasha kurwanya imiburu. Uramenya akamaro k'ubwanwa ku bagabo ndetse n'uburyo waburinda muri rusange. Abenshi bibatera ipfunwe, bamwe ugasanga bariruka bashakisha imiti itandukanye ariko bikanga gushira. Uretse rero kuba bitera ipfunwe, biranaryana, bigatuma umuntu ahora yishimagura mu maso. Tugiye kurebera hamwe uburyo bw'umwimerere ushobora gukoresha kugira ngo urwanye imiburu yo mu bwanwa. Icya mbere wakoresha ni ubuki. Ubuki buzwiho kurwanya indwara z'uruhu zinyuranye, muri zo harimo n'ibishishi ndetse no kugira uruhu rwumagaye. Ubuki kandi burwanya indwara ziterwa na bagiteri, nabwo rero bwagufasha kurwanya imiburu. Uko bikorwa kugira ngo ukoreshe ubuki urwanya imiburu, ufata ikiyiko kimwe cy'ubuki bw'umwimerere maze usige ahogoshwe, ureke ubuki bwumireho, noneho uze koga amazi akonje. Ibi ubikore gatatu ku munsi, uzabona impinduka. Uburyo bwa kabiri ushobora gukoresha urwanya imiburu ni ugukoresha yawurute. Yawurute nayo ifite imbaraga zo kurwanya bagiteri. Si ibyo gusa kuko inarwanya kubyimbirwa ndetse no gututumba amazi mu mubiri. Yo kuyikoresha uyivanga n'ubuki. Uko bikorwa, ufata ikiyiko kimwe cya yawurute ndetse n'igice cy'ubuki, ubivange maze ubisige ahogoshwe. Nibimaraho akanya nk'iminota 15, woge amazi ashyushye, ubikore kugera ku nshuro enye ku munsi. Ibi nabyo bizagufasha kugabanya imiburu mu bwanwa. Uburyo bwa gatatu ni tea bag. Aya majyani abamo tannic acid, ikaba izwiho kurinda kubyimbirwa. Niba rero ujya unywa iki cyayi, menya ko kigufitiye umumaro. Kugikoresha wirinda imiburu, fata tea bag uyishyire mu mazi ashyushye, imaremo iminota 3, hanyuma uyikuremo uyishyire ku kintu nko ku gasahani, nurangiza uyishyire muri firigo imaremo nibura nk'iminota 10. Iminota 10 nishira uyikuremo maze uyisige ahogoshwe, uyikubeho cyane nibura nk'iminota 3. Ubikore kenshi ku munsi bizagufasha. Uburyo bwa kane ushobora gukoresha ni baking soda cyangwa se sodium bicarbonate. Uyu munyu ufite ubushobozi ndetse n'imbaraga zifasha kurinda kubyimbirwa ndetse ugafasha umubiri koroha no koroherwa. Ufasha kandi kurwanya kwishimagura bya hato na hato. Gukoresha bicarbonate, fata ikiyiko kimwe cya bicarbonate ugishyire mu kirahure cy'amazi. Nurangiza fata agapamba cyangwa se akandi kantu koroshye usige ahogoshwe, nibura aya mazi amareho nk'iminota 5. Nyuma wogeho amazi akonje, ubikore kabiri ku munsi, nabyo bizagufasha. Undi muti ni kokombure. Kokombure akenshi tuzibona tuzirya, ariko burya ni n'umuti ku ruhu. Kokombure ni nziza kuko ikungahaye kuri vitamine C ndetse na vitamine K. Uretse izi vitamine, yifitemo amazi menshi kandi irinda no kubyimbirwa. Uko wayikoresha, yihata ukureho agace gato k'uruhu rwayo maze uyikatemo uduce duto duto tw'utuzeru. Utwo duce udushyire muri firigo nibura tumaremo iminota 30, noneho udukuremo ugende usiga ahogoshwe. Numara kuzisigaho umare nk'iminota 10. Kokombure ntabwo ari uburyo ushobora kuyikoreshamo gusa, ushobora nanone kuyikataguramo yose, ariko noneho ukayikatagura duto duto atari ngombwa ko ari utuzeru. Nurangiza uzivange muri mililitiro 50 z'amata. Numara kubivanga ubisye bibe uruvange, ubishyire muri firigo bimaremo iminota 10. Nyuma y'iminota 10 bikuremo usige mu bwanwa, nibura bimareho nk'iminota nanone 10. Nyuma uze gukaraba amazi ashyushye. Ibi ubikore kabiri ku munsi, ubikore iminsi 2 yikurikiranya, uraza kubona impinduka. Uburyo bwa gatandatu wakoresha Ni umutobe w'indimu. Indimu ifite akamaro kanini mu kurinda uruhu. Uburyo wayikoresha: fata indimu uyikatemo ibice bibiri, nurangiza uyikamure umutobe wose ushiremo. Ifashishe ipamba ukoze muri uwo mutobe, maze usige ahari imiburu, uwureke wumireho, nyuma noneho ukaraba amazi ashyushye. Amazi hano ukoresha ntabwo ari amazi ashyushye atwikana. Mu gihe ufite uruhu rworoshye, girwa inama yo kutazakoresha indimu. Uburyo bwa karindwi ushobora gukoresha ni igikakarubamba. Umushongi w'igikakarubamba uzwiho kurwanya indwara nyinshi z'uruhu. Uburyo wakoresha igikakarubamba: fata ikibabi ugikuremo umushongi wacyo, uwusige ahogoshwe, nurangiza ubireke byumireho. Nibimara kuma ukarabe amazi akonje, ubikore nibura gatatu ku munsi. Nyuma y'iminsi 3 uzabona impinduka. Ubundi buryo ni ugukoresha vinaigre de cidre. Iyi ntabwo ari vinaigre isanzwe ya yindi tumenyereye isa nk'amazi, ahubwo ni vinaigre iba ijya gusa nk'umuhondo cyangwa se shokora, ikorwa muri pome. Iyi vinaigre irwanya kubyimbirwa ndetse inica mikorobe izi zitera ubwandu bw'imiburu ahantu bogoshe. Uko wayikoresha: inika ipamba muri iyi vinaigre, nurangiza urikuremo, ugende usigiriza buhoro buhoro ahogoshwe, ubireke byumireho, uze gukaraba amazi ashyushye. Ibi uze kubikora nibura inshuro eshatu ku munsi kugeza igihe aho bogoshe hamaze kumera ubwanwa. Gusa niba ufite uruhu rworoshye, ujye ufata amazi make uvange muri iyi vinaigre. Ubundi buryo wakoresha aspirine. Ikinini cya aspirine ni ikinini cyakorewe kurwanya kubyimbirwa, kuribwa ndetse no kugira umuriro. Iki kinini wagikoresha mu kurwanya imiburu. Uko wagikoresha: fata ibinini bibiri bya aspirine, ibi bihwanye n'amagarama 500, bishyire mu mazi yuzuye ikiyiko. Aya mazi aba ari akazuyazi. Nibimara kuyengeramo, ufate icyo gipondo cyabyo wisige ahogoshwe, bimareho nibura iminota 10, nyuma ukarabe amazi y'akazuyazi. Ibi ngibi nabyo bizagufasha kurinda imiburu. Ikindi ushobora gukora, ushobora gukandisha amazi ashyushye. Uko wabigenza: shyira agatambaro mu mazi ashyushye, ugakuremo, ugakamure, ugakandisha ahogoshwe, umare iminota iri hagati y'5 ndetse n'10. Ubikore buri munsi kugeza ukize imiburu. Indi nama yagufasha kutarwara imiburu ni ugutereka ubwanwa. Gutereka ubwanwa nabyo ni kimwe mu bishobora gutuma uruhu rwawe rutangirika cyangwa se ngo uzane imiburu. Mbese ni umuti mwiza wagutandukanya n'imiburu. Ibyo ugomba kwitaho nanone kugira ngo ubashe kwirinda iyi miburu: ugomba gukaraba amazi ashyushye. Ibi ubikora mbere yo kogosha ubwanwa. Niba umaze kandi kogosha ubwanwa, ukarabe wisiga amavuta. Ni byiza nanone gukaraba amazi akonje mu gihe umaze kogosha ubwanwa. Ibyo ukwiye kwirinda: irinde kogosha ubwanwa mu gihe warwaye imiburu. Reka ubwanwa bukure ndetse n'imiburu ukire, hanyuma uze kubona uko wongera kogosha. Irinde kandi kwishimagura ahaje imiburu cyangwa se ngo uyikande, kuko bizatuma imiburu yiyongera. Si byiza kandi kogosha ubwanwa cyane ngo ubumareho, kuko hari abo butuma uruhu rubabara, ibi bigatuma habyimba hakaziramo n'imiburu. Ni bibi kandi kogosha ubwanwa bya buri munsi. Rindira ureke ubwanwa bubanze bumere, hanyuma ubone kubwogosha, uzatandukana n'imiburu burundu. Birumvikana ntabwo uburyo bwose wabukoresha icyarimwe, ahubwo ukoresha uburyo bukoroheye, ariko nanone ukazirikana ko niba ufite uruhu rworoshye hari uburyo bumwe na bumwe uzirinda bwabujijwe ku bantu bafite uruhu rworoshye, ahubwo ugakoresha ubugushobokera. Ni ingenzi rero niba ufite ubwanwa ubusigasire. Ntabwo nagenda nanone nakubwiye bimwe mu byiza by'ubwanwa. Ubwanwa bufite ibanga rikomeye. Iri banga ni uko ubwanwa bufasha kudasaza imburagihe. Niba rero udashaka gusaza uruhu imburagihe, wikogosha ubwanwa ngo ubumareho cyane. Ubwanwa bubuza uruhu guhura n'imirasire y'izuba ku kigero cya 90% kugeza kuri 95%, bityo bukaba bwafasha kukurinda kanseri y'uruhu ndetse bukagabanya n'iminkanyari. Ubwanwa bufasha uruhu mu gufata amavuta karemano ari mu gice cy'uruhu kizwi nka epiderme, bityo uruhu rwo mu maso nk'akananwa rugahora rutoshye. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikinyamakuru Evolution and Human Behavior buvuga ko baba abagore ndetse n'abagabo babona umugabo ufite ubwanwa nk'uwujuje ibyangombwa bya kigabo kurusha utabufite. Ubushakashatsi kandi bukomeza buvuga ubwanwa buteretse igihe kitarenze iminsi 10 buba buhagije. Ndagushimiye kuba wabanye natwe, nizere yuko wasobanukiwe. Aya makuru rero ntuyihererane, uyageze ku bandi. Ngende Rwibutso Shema Jemima.